Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuhuje bari mu rusengero hanyuma abasumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu mena bahimigisha uyu munsi mwiza cyane babita Mother's Day cyangwa umunsi wa mama umunsi mwiza wa mama mwese mena mu izina rya Yesu hanyuma ni ijambo ry'Imana tugiye kumva uyu munsi rije kuganisha n'undi ku mama umwe kandi turagiye gufashwa cyane n'iri jambo akasabe mama n'undi mama pasteur aze asubira mu ry'Imana ijambo ry'Imana tugiye gusoma turarisanga mu itangiriro igice ni cya gatatu turasoma umurongo umwe umurongo wa 15 reka tuhasome mu izina rya Yesu 15 nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino twakiriza amen amen urakoze cyane somye neza Imana bimigisha amen Imana niko yabwiye yabwiye inzoka ko igiye gushyira urwango hagati y'umugore hanyuma no hagati y'umugore n'iyi nzoka cyangwa se hagati y'urubyaro rw'uyu mugore ariwe Eva n'iyi nzoka n'urubyaro rw'inzoka aya magambo wenda kuyumva ushobora kuvuga uti aya magambo arashaka kuganisha hehe ariko nk'uko yatumye nyine niko ngiye kuyasobanura kandi tugiye gufashwa tugiye kumva icyo Imana ashaka kuvuga nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino iri jambo ryaje gusohora mu myaka myinshi yakurikiyeho tugiye kubibona mu kanya aba mama mushima ko muri mwe niho Imana yagejeje ubutsinzi abantu bose bafite aya magambo afite ubusobanuro bukomeye cyane ngira ngo amateka ya Adamu na Eva murayazi muzi ukuntu bakoze icyaha hariya muri Edeni ibi dusomye ahangaha ni amagambo yavugiwe cyangwa se yavuzwe muri ibyo bihe bimeze gutyo bitari bimeze neza hagati y'Imana n'abantu ariko byatewe n'inzoka byatewe na Satani wanyuze mu nzoka agashuka Eva akajya ku rubuto hanyuma agaho n'umugabo okay icyaha cya mbere cyakorewe mu ijuru cyakozwe na Lusiferi Mareka Lusiferi niwe wakoze icyaha wa mbere agikoreye mu ijuru nubwo icyaha cya mbere cyakorewe mu ijuru icyaha cya kabiri cyakorewe mu isi gikozwe na Eva washutswe n'inzoka ariko uyu munsi tugiye kubona inkuru nziza cyane muri aya makuru yabaye ubundi bibiliya ya muri kiriya gihe bandika ijambo ry'Imana no kwiza mu gihe cya Yesu bavugaga abagabo urebye ntabwo bakunda kuvuga abagore n'abana ko hanyuma bavuga ngo Yesu yahagije ngo abantu 5000 ngo hatabariwemo abagore n'abana ndugasanga ni hakavuga abagabo ngitekereza ko niyo mpamvu hano nyine bavuga ko icyaha cya mbere cyakozwe na Adamu
ariko mu byo kuri wagikoze mbere na Eva kuko Eva niwe wariye ku rubuto acuswe na Satani. Bibiliya ikavuga ko hariho Adamu wa mbere na Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere akaba ariya wakoze icyaha muri Edeni, Adamu wa kabiri akaba ari Yesu. Ariko natekereje ndavuga nti nuko atavugaga abagore bari kuvuga ko habayeho na Eva wa mbere na Eva wa kabiri. Eva wa mbere niwariye ku rubuto rubujijwe muri Edeni, Eva wa kabiri yabaye Mariya, kuko Mariya yakoze ikosora. Tugiye kwibona mu kanya ukuntu byagenze, ariko ubwo Satani ajya akora ibintu akibwira ko ahemukiye umuntu, akibwira ko akoze ikintu kibi, ariko Imana mu buhangange bwayo no mu bwenge bwayo buhambaye, icyo Satani akoze kibi Imana ikakivunjamo ikindi kintu ahubwo cyiza cyane, Satani agatsindwa agakubitirwa mu mavi. Niko numva ndakunda kuvuga buriya Satani yarakoze ikintu kibi cyane muri Edeni. Satani yarakoze ku buryo ashyira urwango hagati y'abantu n'Imana, cyangwa se atuma hagati y'abantu n'Imana ubusabane buvaho. Ariko Imana ikora ku buryo ubu busabane buzagaruka. Ikindi kintu buriya tugatuvuga ngo tugatubazwa n'uko abantu bapfa, kandi uko urupfu ni igihano cyatanzwe n'icyo gihe muri Edeni bitewe n'icyaha cyakozweyo. Ariko mu by'ukuri hari ikintu Imana yakoze buriya abantu badakunda kwitaho. Buriya iyo Imana itaza ngo ishushubikanye Adamu na Eva ibirukane muri Edeni, bakaza kugira gutya bakarya ku giti cy'ubugingo, ni ukuvuga ngo ntibari kuzapfa. Ariko ni ukuvuga ngo inyoko muntu yari kuzabaho ku isi nta gupfa kuriho, bakazaba mu isi ubuziraherezo ariko bari mu isi. Ariko Imana ukuntu yabikoze, yakoze ku buryo Adamu na Eva birukanwa muri Edeni batarajya ku giti cy'ubugingo kugira ngo bazanapfe nyine n'abakomoka bajye bapfa. Ariko noneho Yesu naza gucungura abantu, aho kugira ngo abantu bazabe mu isi iteka ryose, ahubwo abazemera Yesu bahindurwe abana b'Imana bazabe mu ijuru iteka ryose. Urumva ko Imana yaratuvunjiye, aho kuba mu isi iteka ryose mu burwayi, mu bukene, mu nzangano, mu bibazo, Imana yakoze ku buryo icyo giti cy'ubugingo batakiryaho, kugira ngo ahubwo bazizere Yesu wagomba kuzaza, noneho abazamwizera bazabe mu ijuru iteka ryose, aho kuba abantu b'Imana gusa, ahubwo bitwa abana b'Imana kuko barasuye Yesu. Urumva ko Yesu yakoze ikintu, Imana yakoze ikintu gikomeye cyane. Hari ibyo Imana igikora, Satani agenda atsindwa buriya ariko ntiyumva, ariko kawe yaratsindiwe, Satani yaratsindiwe rwose. Ubwo rero nuvuga ngo icyaha cya mbere nyine cyakorewe mu ijuru, nkuko twabibonye mu kanya gikozwe na Lusiferi, icyaha cya kabiri cyakorewe mu isi gikozwe na Eva. Hari njye numva mu Kinyarwanda bavuga ngo burya abagore cyangwa se abamama, iyo umumama abonye inzoka ngo agafata ku ibere gutya, ngo inzoka aba yizingiye ntishobora kuva aho ngaho kugeza igihe abantu baza bakayica. Njye natekereje iri jambo dusoma ngo Imana ivuga ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore, mbese ngo Imana yabwiye inzoka iti sha ikintu ukoze, ukuntu uhemukiye isi, uhemukiye abantu, ukuntu unyuze muri uyu mudamu ukaba ukoze ibintu bimeze gutya, Imana iti ngiye gushyira urwango hagati yawe n'uyu mugore. Ntekereza ko ubwo bushobozi abamama bafite, niba niko bimeze, niko njya mbyumva bivuga,
niba koko aba mama yabafashe kwibera gutse inzoka itabasha kuvaho aho bayibona aho ngaho nuko hari ubushobozi Imana yashyize mu mama bwo gutegeka inzoka no kwibuza gukora ibyo ushaka gukora aho bakayica kuko Imana yashyize inzigo hagati y'inzoka n'umugore kuko urumva inzoka yageze ku mugore kugira ngo imukire abantu ariko uyu munsi dufite inkuru nziza yuko abagore baba abagore cyangwa se umugore umwe mu bandi benshi cyane nanone yabaye igisubizo ku kibazo kuko Imana yavuze ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ngo ruzagukomeretsa umutwe kadubwira aho ngaho gusa batsize reka mwihoreye ngo nubango uyu mugore uhemukiye gutya uyu mugore utumye isi igiye guhura n'akaga ishyize urwango hagati yawe wazokawe n'uyu mugore ku buryo urubyaro mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo uza kumenaga ako gatwe uwo mutwe wawe uzazagurwa n'uzakomoka kuri uyu mugore cyase mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo uza kujanjagura uwo mutwe mu bazakomoka ku mugore hari uzavamo uwo mutwe wawe awujanjagure akwice agatwaga akajanjagure uhinduka ubusa niko byagenze koko hashize imyaka myinshi habayeho abagore benshi nyine ubwo nyuma ya Eva hagiye haboneka n'abandi ariko haza kuvuka umugore witwa Mariya habayeho Mariya urumva yaje kuba umwana umukobwa hanyuma nyine nk'uko tubizi Mariya aza gusama inda mu buryo bw'igitangaza inda itari y'umugabo ahubwo Imana ikora ku buryo muri Mariya havuka umwana witwa Yesu uwo mwana witwa Yesu rero niwe wavuzwe ahangaha mu itangiriro twasomye 3:15 ko azakomeretsa umutwe w'inzoka azazanjagura umutwe w'inzoka azahonyora umutwe w'inzoka azahindura ubusa inzoka ubwo rero Yesu wavutse muri Mariya Mariya na Eva wa kabiri ngitegereza ko niba byarabaye simbizi yibaneza gukora ku buryo Eva abona Mariya ari kubise agiye kubyara Yesu ugiye kujaragura umutwe wa ya nzoka yahemukiye nyine Eva Eva yakuvuga ati mana we mbega ibintu byiza bigiye kuba we muri uriya mugore mugenzi wanjye hagiye kuvamwo umukiza w'abantu ugiye kujaragura agatwe k'inzoka iyo Eva aza kubona icyo kintu iyo event Eva akabona ukuntu nubwo yaferinze nubwo byamunaniye muri Edeni ariko kuko hari umugore userutse muri we hakaba hagiye kuvamwo umwana ugiye kujaragura umutwe wa ya nzoka Eva yakuvuga ati mana urakoze cyagiye kuko inzoka yarampemukiye ariko havutse umukiza muri uriya mugore witwa Mariya ugiye kujanjagura agatwe k'iyo nzoka nyine maze igisubizo kibe kibonetse mu gihe muri Edeni byari byazambye ntekereza ko iyo abarokore b'icyo gihe baza kugirerekwa bakabona ko uwo mugore witwa Mariya uri kubise abagore uko babyara simbizi ariko ugiye kubyara umwana kandi uwo mwana ugiye kuvuga akaba ari umwana ugiye gukiza isi yose bakwiye kuvuga ati mana we turakwinyiza umugore abyare neza umwana asohoke neza kuko niwe ugiye gukiza isi yose muri Mariya niho habonetse igisubizo cy'uwo muntu wagombaga kuza akajanagura agatwe k'inzoka nubwo ubuhanuzi bwasohoye rero wadutse mu itangiriro bwasohoreye kuri Mariya abyaye Yesu ari we mukiza w'abantu uje kugira ngo ibyo Satani yakoze byose iby'inzoka yakoze byose Yesu abihindura ubusa ajanjagura agatwe burya agatwe kajanjaguritse niyo amaguru yasigara agira gutya nta kibyo ariko agatwe burya biba birakana ko umuntu yapfuye biba birakana ko ikintu cyapfuye Yesu rero niba ufite ubushobozi bwo gukandagira agatwe k'inzoka
akagahindura ubushingwe. Bityo rero muri Mariya havutsemo umukiza Yesu, ari nawe nyine wavugaga hariya ko azakomeretsa umutwe w'irenzoka. Uyu munsi mu munsi wa mama ugenda mbibutsa gatoya none habaye iminsi makuru hirya no hino, ariko turishimira ko habonetse Mariya w'umumama agakora ikosora kuri Eva wa mbere byananiye. Mariya akabyara umukiza uza akajenjagura agatwe k'inzoka, agatsinda Satani bidasubirwaho. Yesu agakemura ikibazo cyane hagati y'abantu n'Imana, Satani agatsindwa muri ubwo buryo binyuze mu mama witwa Mariya. Amadini amwe n'amwe ntakunda kuvuga kuri Mariya cyane, yenda bikabije nk'uko idini rimwe n'iziri rivuga Mariya, ariko Mariya ni umuntu ukomeye. Mariya ni umubyeyi, ni umumama ukomeye, dukwiye guha icyubahiro kuko Imana yamuhisemo imunyuzamo igisubizo cy'isi yose. Kuko muri Edeni Eva byari byazambye, ariko Mariya yaje ari igisubizo, kandi Mariya yaje atanga isura nshya, isura nziza ku bamama bose, kuko muri we habonetse igisubizo giheje abamama bose bo ku isi agaciro. Amen, amen. Abamama mwese mugire gutya muzamure ibiganza. Muri Mariya habonetse igisubizo, habonetse inkuru nziza ivana igisebo, ivana igisuzuguriro, ivana gucishwa bugufi ku bamama bose. Mariya yatumye abamama bongera kugira agaciro, Mariya yatumye haboneka igisubizo inzoka ita agaciro, kuko Mariya muri Mariya habonetse nk'umukiza uza kuvanaho imirimo yose ya Satani mu izina rya Yesu. Imana ishimwe cyane. Umutwe rero w'inzoka waramenetse, umutwe w'inzoka warajanjaguritse, umutwe w'inzoka Yesu yawuhinduye ubushingwe. Inzoka yaratsinzwe, Satani yaratsinzwe binyuze muri Mariya wabyaye umukiza. Noneho umukiza aje avanaho ikibazo cyari cyatangiriye muri Edeni, gituma umuntu aba ahinduka umwanzi w'Imana. Yesu aje akemura ikibazo, ariko byageze mu mama witwa Mariya. Mariya ni umumama Imana yahaye imigisha, ni umumama Imana yanyujijemo igisubizo. Mariya ni umumama navuga urepresentinga cyangwa se uhagarariye abandi bose mu buryo bw'icyubahiro. Abamama bose bashoje agaciro ku bwa Mariya, kuko umumama ubungubu si uwateje ikibazo, ahubwo umumama ubungubu ni uwazaga igisubizo kivuye ku Mana kikanyura mu mumama, hakaboneka umukiza agakiza isi yose bigeze mu mama witwa Mariya. Abamama mwese mumushime Imana, isi yabonye igisubizo bigeze mu mama witwa Mariya. Abamama mwese Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Happy Mother's Day mwese abamama mwese mushime Imana, kuko Mariya yaserutse ari igisubizo ku kibazo cyari kimaze igihe kuva muri Edeni. Tugiye gusenga Imana. Warakoze Mwami Yesu kuduha umukiza bikagera mu mama witwa Mariya. Ubu isi yaracunguwe, ahasiga nahacu kugira ngo twemere umukiza waje ari we Yesu. Uyu munsi turavuga ko abamama ari abanyamugisha, uyu munsi turavuga ko abamama ari abantu bafite umugisha w'Imana, uyu munsi turavuga ko abamama Imana yanyujijemo igisubizo ku isi yose. Abamama uyu munsi barashima Imana ko batagifite igisuzuguriro mu maso y'abagabo no mu maso y'abandi bantu bose, ahubwo uyu munsi turibuka yuko abamama bafite agaciro, bakomora ku Mana, kuko Imana yashatse ko agakiza kanyura mu bamama, umukiza akavuka anyuze kuri Mariya w'umumama, kugira ngo mama bose bagarurwe agaciro mu izina rya Yesu niho byabaje. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikoreye.